Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hari cyo ngira ngo nsobanure abayisilamu kuri yitwitange uyu munsi na postinze. Hari ibibazo byateye by'abantu bigisha ibintu ariko nta dalili y'ukuri bafite ibyo bavuga. Ugasanga umuntu aravuga ngo umunsi wa mbere wa Dhulhijja ngo intumwa y'Imana runaka byagenze gutya. Ngo wa kabiri bigenda gutya. Umunsi wa gatatu bigenda gutya. Ya jamaata al-khair. Idini yacu y'ubuyisilamu ntabwo ari idini ya kavuyo. Ntabwo ari idini buri wese avuga ibyo ashaka nta dalili afite y'ibyo avuga. Ni idini dufite aho dukura, ntabwo ariyo twivugira ibyo twihimbiye gusa, ahubwo dufite aho tuyivoma. Qur'an na sunna z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam. Iminsi ya Dhulhijja icumi ya mbere, hari iminsi tuzwi ifite amateka mu Buyisilamu tuzi. Umunsi wa munani birazwi ko ari umunsi witwa yawumutaruya, kubera ko ni umunsi abahaji baba ari Mina, ni umunsi mu mateka bizwi ko ari umunsi bajyaga bajya kuzanaho amazi mu baro, bituma witwa taruya. Li'annahum kanu yarawuna al-ma. Walidhalika uyu munsi ibyawo birazwi ku munsi wa munani. Ni nawo munsi ubanziriza uwa cyenda. Umunsi wa cyenda ni umunsi uzwi nka yawmu arafa. Umunsi wa arafa ni wa Imana sallallahu alayhi wa sallam yavuze ku munsi wa arafa, aravuga ngo tukafiru cyangwa se yukafiru asanata almadiya wallati badaha. Umunsi wa arafa kuwusibye ahanagurirwa ibyaha by'umwaka watambutse n'uwa nyuma yawo. Iyi hadithi nayo ngira ngo ngire icyo nyivugaho. Iyo bavuze ngo umwaka watambutse washize n'uwa nyuma yawe, bisobanuye ngo n'uwo nguwo urimo urangije. Hari abayisobanura bavuga ngo ni umwaka washize n'utaha n'uzaza. Mbese uzaza se ni gute wababarirwa kandi utarakoramo ibyaha utaranabaho? Iyo barimo bavuga ngo umwaka washize n'uwa nyuma yaho, uwa nyuma yaho n'uwo nguwo urimo, Allah subhanahu wa ta'ala kubabarira ibyaha by'umwaka watambutse n'uwo nguwo urimo kurangiza, cyangwa se uwo nguwo urangije kuri uwo munsi wa Arafa. Bisobanuke rero, umunsi wa Arafa ni sunna kuwusiba ku batari muri Hijja. Abamenyi bavuga ko n'uri muri Hijja ashatse gusiba nta cyaha yabona, ariko ibyiza kuri we ni uko asiburuka. Ni nayo sunna kuri we. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ubwo yari ari Arafa n'abasahaba, yafashe amata imbere y'abayisilamu aranywa kugira ngo abereke ko umugenzo kuri bo ibyiza ni uko basiburuka. Wa al-hikmatu fi dhalik, cyangwa se impamvu y'ibyo cyangwa se ubugenge burimo, ni uko hadha yuzilu al-mashaqqa 'ani al-hujjaj, ibingibi bikurira hamananiza kuri bandi bari mu gikorwa cya Hijja, bigatuma bagira imbaraga kuko bagize icyo bashyira mu nda. Kuko akazi gakorerwa Arafa na kazi katoroshye, kwirirwa hariya kuva mu gitondo kugeza nimugoroba ntabwo ari umukino cyane b'Islam. Walidhalika sunna ku bari muri Hijja ni ugusiburuka ku munsi wa Arafa, na sunna ku batari muri Hijja ni ugusiba ku munsi wa Arafa. Udasibye Arafa ntacyaha abona. Ibi nabyo reka mbivugeho, gusiba Arafa ni sunna, kutabisiba ntacyaha kirimo. Ibi ni sunna, ubisibye alhamdulillah, utabisibye ntacyaha. Nubwo aba yibujije amahirwe meza menshi cyane, ariko arabashyiraho umukazo kugeza ubwo babigeza ku rwego rwaho umunsi wa Arafa bihinduka nkaho twinjiye muri Ramadan. Nutasibye ugasanga hari umutonganya, ibyo ni ukurengera no gukabya muri iyi dini ibintu bidahari. Gusiba Arafa ni sunna, ntabwo bigera ku rwego rw'uko bitegeko nka Ramadan. Harimo ibyiza kubisibye, ntacyaha afite utasibye. Naho umunsi wa cumi nawe reka ngira igisobanuro ntangaho. Ni umunsi w'Eid urazwi, yawmunnahar, umunsi wo kubaga. Umunsi wo kubaga. Ikindi ngira ngo nibutse abayisilamu, ni sunna umuyisilamu ku munsi w'Eid yo kubaga, yawmul cyangwa se Eidul Adha, Eidun Nahar, uriya munsi tariki cumi za Dhulhijja. Ni byiza ko umuyisilamu ajya gusari ntacyo yashyize mu nda yasibye, hanyuma akaza kugira icyo arya avuye gusari. Iyo niyo sunna. Yewe yaba yanabaze, icya mbere ashyira mu nda akarya kuri rya tungo rye yabaze inyama yaryo. Ni nako mutume sallallahu alayhi wasallam yabigenzaga, yajyaga arya ku tungo yabaze nyuma yo kuva gusari. Woro ni umunsi yawmunnahar. Nyuma y'umunsi wa cumi hari umunsi wa cumi na rimwe na kabiri na gatatu. Iyo minsi itatu yitwa ayamu tashriq, cyangwa se iminsi izwi nk'aho ari iminsi yo gukomeza kwishimisha by'Eid bitarimo kurengera.